Nongeye kubaha ikaze n'inshuti bavandimwe mudahwema kudukurikira kuri DMTV Rwanda. Mu minsi ishize twari turi burayi aho twareberaga hamwe kwitangira rya shampiyona y'Ubwongereza. Ni mu gihe uyu munsi twagarutse mu Rwagasabo aho tugiye kurebera hamwe ibisubizo by'ibibazo biri mu makipe ashingiye ku miryango ndetse yegamiye no kubafana hano mu Rwanda. Niba utarakora subscribe, bikore nonaha ubundi usharinge no ku nshuti zawe, ndetse kandi ntiwibagirwe no gutanga igitekerezo ku byo tuba twaganiriyeho. Njye nitwa Elda Aimable Dukundane, iyi ni DMTV Rwanda. Uyu munsi rero turi kumwe n'umwe mu basesenguzi bazi iby'umupira w'amaguru hano mu Rwanda, anakurikiranira bya hafi, yitwa Romario. Romario, wahaye ikaze kuri DMTV Rwanda. Murakoze cyane. Romario, mu Rwanda amezi amaze kuba 9 nta mupira w'amaguru tubona, ariko nibwo usanga hari byinshi mu bibazo biri kuvugwa muri mupira w'amaguru wacu. Ubona ibibazo biri guterwa n'iki? Ahanini biraterwa na nafutire cyangwa se inzego z'ubuyobozi bw'amakipe, uburyo zubatse. Ahanini ubona ibibazo bishingiye kuko strictire cyangwa se inzego z'ubuyobozi bw'amakipe ntabwo zubakitse neza. Ibyo ubwabyo bikaba bituma amakipe agenda ahura n'ibibazo. Natanga nk'urugero, n'aya makipe bakunze kwita amakipe y'abaturage niho hakunze kuvugwamo ibibazo nk'ibyo ngibyo, kubera uburyo inzego z'ubuyobozi zubakitse, aho bakura ni hehe, ese icyo babona bagikoresha batonda, bavuga no mu rwego rw'amikoro. Ni nayo mpamvu usanga hakunze kubamo ibibazo akenshi biba bishamikiye ku mikoro, noneho ugasanga ikibazo cy'amikoro kiragenda kibyara n'ibindi bibazo muri ekipe. Urugero rutoya natanga ni nko muri Rayon Sports, ikibazo cy'inzego z'ubuyobozi. Babizi ko hagiye habaho kuva igihe cya COVID cyose kugongana hagati ya komite iyobowe na Sadate ndetse n'abo abigeze kuyobora ekipe barimo bamuvunyi, bakamubaga kinya n'abandi. Uko kutumvikana, kudahuza, kudasenyera umugozi umwe kubera impamvu zitandukanye, bigatuma ikipe muri rusange igira ibibazo. So urumva ko ikibazo cya mbere kiri mu miyoborere, sitire z'ubuyobozi uburyo zubatse, bigatuma noneho bigira izindi ngaruka ku bindi bibazo byose, cyangwa se ibintu byose bigenda bivukamo ibibazo. Ariko ahanini bishingiye ku nzego z'ubuyobozi, imiyoborere ya ekipe. Iyo rero inzego z'ubuyobozi zitubatse neza, zidakorana neza, zidatahiriza umugozi umwe, niho hagenda havuka ibibazo. Navuga urugero nk'ibyo Rayon Sports irimo ubu ngubu, ibyo Kiyovu irimo irajyamo, n'andi makipe atandukanye. Aya makipe atandukanye ugiye kurebera hamwe ukareba ari aya ngaya y'abafana ndetse n'amakipe y'umuntu ku giti cyabo, bavuga wenda nka Gasogi, ndetse n'amakipe yegamiye kuri leta, ubwo navuga nka za APR, navuga nka n'aya makipe y'uturere, ubona atandukaniye he? Nibyo nkubwira ko ikibazo cya mbere kiri muri izo nzego z'ubuyobozi, uburyo zubakitse, uburyo zuzuzanya, n'ibibazo by'amikoro. Impamvu tumva ibibazo muri APR, muri polisi, ni uburyo inzego z'ubuyobozi bwabo zubakitse, bakagira disipline yabo ya gisirikare, ya gipolisi bubahiriza, ariko nanone bakagira n'amikoro abafasha gutunganya gahunda za ekipe za buri munsi, guha prime abakinnyi, agahimbaza muti, bahembera igihe. Ariko ibyo byose ntago byajya ku murongo ubuyobozi bwabo butameze neza. Nabo ubuyobozi bwabo aperioza kuba butameze neza, hari kujya humvikanamo ibibazo nk'ibyo ngibyo, nubwo amikoro bayafite. Polisi naho hari kujya humvikanamo ibyo bibazo iyo sitire z'ubuyobozi bwabo ziza kuba zidahagaze neza. Icya mbere nakubwira yuko ushobora kugira amikoro, ariko inzego z'ubuyobozi iyo zitarimo kuzanya neza ngo buri wese akore inshingano ze mu gihe gikwiriye, atavangiye bagenzi be, nubwo haba hari amikoro angana gute menshi cyane, ntacyo bitanga. Ikintu cya mbere gikenewe rero ni uko ayo makipe akwiye kubanza kubaka inzego zabo z'ubuyobozi, buri wese agakora inshingano ze mu gihe gikwiriye, atavangiye abandi. Ariko nanone objective cyangwa se intego bikaba ari ukuzuzanya
kugira ngo babashe gutanga umusaruro. Icyo navugaga rero ku maekipe y'uturere niba ari ari naho twaganaga, amaekipe y'uturere nayo usanga ari ibyo bibazo nakubwiraga yuko inzego z'ubuyobozi imikorere yabo yose navuga ko umuntu yashyira mu gatebo kamwe, imiyoborere yayo, imikorere yayo, niyo mpamvu adakunze kubona resita. Nagwa nk'urugero rutoya, uyu sezon irangira buri nta kipe mu karere iresita abakinnyi bari munsi y'icumi. Niba uhora muri ekwitema abakinnyi bahora mu icumi, ugasanga nta mutozo umaramo sezon ebyiri, aramaramo sezon imwe baramwirukanye abaragiye. Ibyo bigaterwa n'iki? Ahanini nicyo nakubwira ngo ekipi iraje par exemple uvuye mu cyiciro cya kabiri ikumva yuko igomba guhitiza muri ayo maekipe ane ya mbere cyangwa se guhita itwara igikombe. Kutamenya rero intego bafite, ndavuga objectif n'uburyo bagomba kugera kuri izo ntego zabo, nibyo bituma uyu munsi wa none ayo makipe agira ingaruka. Fata nk'urugero rutoya, Bugesera ejo bundi bafashe icyemezo cyo gukinisha abakinnyi bakiri batoya, bakajya bagumana bakeya abanyamahanga bake cyane cyangwa bakuru bashobora kongeramo experience. Kubera iki? Baje gusanga ko igihe cyose babibayemo kuva muri 2015 ikipe izamuka bataye umwanya munini. Rero impamvu na resita usanga muri aya ma ekipe zidakunze kuboneka nuko bashaka kwipasa muremure, kandi uburyo bwo kugera kuri izo objectifs zabo bukabagora nyine kuko baba bashatse kwipasa muremure. Ndavuga nk'urugero, niba ikipe mu cyiciro cya kabiri ifitwe turashaka guhita dutwara igikombe cya shampiyona cyangwa se turashaka kuza muri ayo maekipe ane ya mbere, kugira ngo ugere kuri izo objectifs wowe wihaye igihe kingana iki? Ese urajya kuzigeraho ufite iki kigufasha kugera kuri izo objectifs? Rero ikintu gikenewe ni ukugira ngo football mu by'ukuri mu Rwanda ihinduke kandi itange umusaruro, ni ukubaka proje, umushinga cyo bita proje y'igihe kirekire, proje ya long terme. Nicyo kizatuma football yacu, football nyarwanda izamuka. Abantu bakubaka strukture zabo bakavuga ati twe turi mu cyiciro cya mbere, turashaka ko mu myaka wenda itatu iri imbere tuzo mu makipe ane cyangwa se amakipe umunani ya mbere. Nyuma y'indi myaka wenda indi itatu turashaka kuza muri ekipe enye za mbere. Ariko noneho ibyo ntibizakunda igihe buri mwaka usanga aya maekipe asenyuka. Nibyo nakubwira ko ikipe ifite abakinnyi umunani beza, bose barabatwaye bagiye muri ayo maekipe, ugasanga nanone baratangira, ni nkaho bahora batangira bubaka, bagatangira bushyashya bubaka. Iyo rero udafite abakinnyi bawe beza b'inkingi za mwamba ngo ube wabagumana igihe kirekire, ahubwo ugahora wubaka kugira ngo uzabone resita, biragoye. Niyo mpamvu rimwe na rimwe usanga n'abatoza bagorwa, abantu bakabaza ati kuki umutoza adatanga resita. Ni izo ngaruka zose. Umutoza araje, amakipe yose hafi yo mu rutwere nta na rimwe uzumva technical bench cyangwa se abatoza aribo bakoze rekitema. Rekitema zirakorwa n'abayobozi muri ayo ma muri za komite kubera inyungu zabo. Ibyo ni ibintu bihari, ugasanga umuyobozi niwe wagiye gukora rekitema, bazanye umutoza bamuhaye abakinnyi atigeze arekita. Rezita ni hahandi rero zitazaboneka kubera yuko deja ntiyigeze yitoranyiriza ekipe. Ahanini abakinnyi ni abazanywe n'abayobozi ba ekipe badafite meme n'ubushobozi bwo kuvuga ngo ese umukinnyi mwiza ni uwuhe, ese ko turangije shampiyona ikipe yacu ihagaze gute. Uvuga ngo ikipe yakagombye kugirangiza shampiyona, technical bench cyangwa se abatoza bagakora bilan technique bakavuga bati dukurikije uko turangije shampiyona
intege zacu nke ya faiblesse aho tuzifite na hangaha noneho umukinnyi dushobora kuba waza muri ekipe yacu akagira icyo atwongerera akongeramo imbaraga y'umukinnyi runaka tuvuge muri Musanze cyangwa se muri Rayon Sport turabona hari icyo arusha abandi dufite noneho iyo recommandation bari batanze iyo bina technique akabariyo noneho ba bayobozi bama ekipe bagenderaho bakajya kurambagiza uwo mukinnyi ariko ari bina technique yatanze na staff technique igaragaza intege nkeya za ekipe noneho bakareko bagakora recommandation y'abakinnyi bakenewe akomite cyangwa se abayobozi ba ekipe baka aribo bajya gushaka obaki usanga rero ibyo byose bikorwa na ba bayobozi bafite meme ubumenyi muri yo football niyo mpamvu rezita kuzibona biragoye igihe cyose rero mu Rwanda kirimo ako kavuyo k'imikorere inzego zishaka gukora ibyo zidashoboye kubera inyungu runaka niyo mpamvu boro gutera imbere bigoye usanga abantu baravanye inshingano wowe niba uri perezida wa ekipe uri umuyobozi wa ekipe icyo ukeneye ni ugushaka ibikenewe ekipe ikeneye kugira ngo ibeho kugira ngo ifonctione mu buryo bukwiriye mu buryo buri professionnel ariko niba uri perezida ukajya gukora recruitment uzana umukinnyi nta n'ubumenyi unafite ubumenyi technique ufite bwo kuba wavuga ngo ndazana umukinnyi uza kongera imbaraga muri ekipe aho ngaho niho nkubwira ngo inzego kugongana urasanga urashaka kuba perezida amemta ube umutoza amemta ube kit manager ube team manager ibyo byose rero niyo mpamvu rezita kuzibona bigoye niyo mpamvu n'abatoza bacu kenshi usanga muri aya maekipe nta musaruro bari butange kuko araje nawe ni nkaho agiye kuba mbyiyo bwana perezida niba avuze ngo shyiramo umukinnyi runaka aramushyiramo ni ibintu biba mu maekipe atandukanye usanga mu by'ukuri biri arkayike ibintu bishaje bitanaba no muri football kuko abandi uko bakora suko nguko rero niba koko football igomba gutera imbere abantu nibajye hasi basubire kuri drawing board basubire hasi bavuga ko ari ku bundi football is a science football ni science itegurwa ite abatoza bakenera iki abakinnyi bakeneye buri wese akore inshingano ze mu gihe gikwiriye hanyuma noneho abo batoza mubabaze umusaruro uyu munsi ikipe iraje ugasanga mu myaka itanu biragoye cyane reka tuve kuri noneho ku maekipe tujye kuri abo ngabo bayobora bawuyobora benshi bakunda gushinza amaekipe cyangwa se bamwe mu banyamuryango b'amaekipe kudashishoza cyane mu gihe bahitamo abo ngabo bayobora amaekipe yabo mu gihe usanga iyo bahitamo bareberera ku bafite amafaranga ugasanga ufite amafaranga niwe uri guhabwa kuyobora umupira kurusha wa wundi noneho unabishoboye icyo ngicyo ubona noneho icyo giterwa ni iki kuba bahitamo ufite amafaranga kurusha ubishoboye ubifitiyemo ubushobozi ubizobereye ufite bombi barakenewe kuba umuntu ufite technical know-how ufite bwa bumenyi ariko akuzuzanya na wa muntu uje koko ufite amikoro aza gufata ekipe bose barakenewe ariko nicyo navuga ngo buri wese aramutse akoze inshingano ze uko zikwiriye niba umutoza aje akababwira ati ikipe ngewe ndabona dufite ibibazo ibi n'ibi ni shampe no kurambwira agira nangiye atanze bina tekinike akavuga ati refeblesse dufite muri ekipe ziraha n'aha abakinnyi twe tubona bashobora kudufata ni kanaka na kanaka muri ekipe fulani noneho wa wundi ufite amikoro agakoresha ya mikoro mu kuba ari bujye kurambagiza abo bakinnyi bari buze kongera imbaraga muri ekipe aho rero izo nzego ziramutse zuzanyije bombi barakenewe rero umunyamafaranga arakenewe ariko n'umutekinisiye ahabwa agaciro niyo mpamvu usanga agatekinisiye kuba badahabwa agaciro gakwiriye ni kimwe mu bintu bituma football y'u Rwanda igashora gutera imbere ariko rimwe na rimwe harimo nabo ubwabo usanga batihesha agaciro iyo yose rero niyo bituma
ye biranambabaza cyane mu byukuri iyo mbona muri ubwo buryo uburyo bikorwa ariko umutekinisien nahabwa agaciro nawe ubwe akakihesha hanyuma umuyobozi niba ari ufite amikoro akora inshingano ze zikwiriye akurikize rekomandasiyon cyangwa bilan tekinike yatanzwe na ya staff tekinike icyo gihe tuzagira football nziza. Niba se ahangaha mu Rwanda ni iyihe kipe wavuga ngo zifite abadirekite tekinike? Ntabo amakipe afite direkite tekinike hano uvuga ngo barakora. Ese niba koko banahari barakora inshingano zabo uko zikwiriye, buzuzanya bate n'abatoza? Buzuzanya bate na komite? Ako kavuyo kose rero mu gihe kagihari ubona leta yagoye. Yego. Ibi turabihuriza mwigira wari na Ferwafa muri rusange nk'ariyo iyobora umupira w'amaguru hano mu Rwanda bafatanyije na Minispo. Usanga kenshi na kenshi nta tandukaniro rihari kuba waraye umupira w'amaguru mbere ndetse n'ujya aho yunguye bose usanga nta kinini bakora byo ubona biterwa n'iki? Ikintu cya mbere burya nituvuga Ferwafa tugomba kumva yuko Ferwafa ni ba banyamuryango, umuryango ni ukuvuga ama ekipe niyo Ferwafa. Icyo kintu abantu bajye babanza no kubyumva. Rero kugira ngo bariya bakore nabi biterwa, ese ubundi mwebwe mwabatumye iyo komite egizekitifu ko ari ihagarariye iyo Ferwafa ari ibahagarariye, mwebwe murayifasha mute gukora? Niba mubona hari ibitagenda neza mu nteko rusange ifo kugaragaza mukavuga ati no ibi ntabwo tubyemera, turifuza ko ibintu bigenda gutya, mukungurana ibitekerezo ariko byose bigamije inyungu z'umupira gutera imbere. Niba abantu baje bakavuga ati twe turashaka kubona dushaka gushyiraho football legend guhera mu majiniyoro guhera hasi imyaka ibiri itatu, ibyo bintu bitari byakorwa, mwebwe abanyamuryango mumaze iki? Yemwe namwe rero hari igihe abantu babo bagatera imijugujugu bakayitera komite egizekitifu ya Ferwafa, ariko nabo ubwabo ntacyo bakora mu gufasha ya komite egizekitifu kugira ngo ibyo bintu bijye mu bikorwa. Hari ibintu bimwe na bimwe usanga abantu batera imijugujugu Ferwafa, nyamara ariko ari ibintu byakagombye kuba bikorwa ku rwego rwa ekipe uhereye hasi. Uhereye hasi ntabwo Ferwafa izaza kukubakira ekipe yawe, ntabwo Ferwafa izaza kukubakira junioro yawe. Ahubwo ni ukuvuga ngo ese izo kipe ubwazo zirimo zirakora gute? Noneho uvuga ngo ufite noneho Ferwafa tugiye kuyizera, urumva? Ariko noneho twe twakoze ibyacu twe tuyizere ubwazo imikorere yabo abo banyamuryango ubwazo ntabwo irishashya. Ni nayo mpamvu bidashobora gutungana mu gihe guhera hasi mu maklebe, mu miyoborere, mu mitegurire y'amakipe, guhera mu bana bidahari, bidakorwa neza. Mu gihe bidakorwa neza rezita zizahora ari zingizi. Birababaje cyane kugeza ubungubu tuvuga yuko dukeneye kubona football legend, dukeneye kubona amaekipe y'abakiri batoya akina. Niba ari apere igiye gukina Rayon Sports, uboneka atenuriza Rayon Sports apere akademi cyangwa se junioro, ku buryo noneho za ekipe zitangiye no kugira pepiniyeri yazo kugira ngo mumenye muri iyi myaka yashize uribuke uburyo amaekipe yagonganiraga mu isonga agiye gushakamo abakinnyi. Kubera iki? Ntago ubwabo afite ikipe y'abakiri batoya abajinyoro bavuga ngo uyu mukinnyi ashobora kuzazamuka neza agafata umwanya tuvuge wa Jabere Jame. Iyo makipe ntahari, niba nahari ubwayo nta competition afite. Ni ukuvuga ngo ikintu cya mbere ayo makipe niyubake kategori daje y'abana guhera under 15 under 17 kujya kuri junior under 20 noneho ibindi bayobora icyo gihe. Icyo noneho Ferwafa uyibaza amarushanwa, yego, ariko noneho amaekipe afite amajiniyoro nayahe? Icyo ni kimwe cya kabiri. Izo santere mu bavuga ngo akademi, amasantere ahari, ese ayo masantere afite abatoza bafite ubushobozi bwo gutoza abo bana?
kuburyo umwana uzavuga ngo avuye muri yanda 17 aratoranyijwe wenda ku rwego rw'igihugu anyuze yanda 17 yanda 20 yanda 23 akagera ku mavubi senior imwe na rimwe rero kubera ko ibyo byose bidahari usanga ingaruka zigaruka no ku ikipe y'igihugu urumva umusaruro ube mwiza kubera iki imitegurire ya football yo mu Rwanda kuba rero iri hasi nibyo bituma na championat ubwayo itaba competitive icyo ni kimwe cya kabiri niyo mpamvu mu ikipe y'igihugu resulta zitazara nziza urugero rutoya naguha ufashe wenda umukinnyi wenda ni Jose for example avuye iyo ngiyo aho yakinaga agize gutya tudenku yisanze muri Sanei akinye sezo imwe ebyiri aba mwiza aje muri polisi sezo imwe nk'umubonye mu ikipe y'igihugu titire urumva ariko se uwo Oze mashami cyangwa se umutoza w'ikipe y'igihugu amubonye gutya akihavuga atakinye neza nta yandi mahitamo afite kubera ko ntago wa mukinnyi yigeze anyura muri za nzego guhera hasi yanda 15 yanda 17 guhera mu maclebe nicyo nshaka kuvuga ari wenda yarahereye mu majinioro yaho ujya agera no mu ikipe y'u akambara umwambaro wa yanda 17 w'igihugu yanda 20 yanda 23 akagerageza ifo muyelo mayo y'igihugu akayibiriri cyuya ko ubona ko abimerita ariko izo nzego ntazo yanyuzemo niyo mpamvu uzajya kubona ukabona umusaruro ku rwego rw'amavubi uri hasi kubera ko aba bakinnyi nta baze bigeze babona guhera hasi ibi ni abavubuka gutya ni abavubuka urumva bazi gutya umutoza babonye gutya hanyuma murashaka yuko umutoza amashami ari butange resulta zihe ibi byose rero ni ibintu abantu baba bakwiye kurebaho bakabona ni kubera iki ibintu bitarimo kugenda neza haba hari ingaruka nyinshi haba hari impamvu nyinshi izo zose uko nabisobanuye firigo fari cyo nyishinza niba mwebwe mushyizeho plan mukavuga muti twebwe dushyizeho plan yuko hagomba kujyaho competition y'abakinnyi bari under wenda bari mu 10 gutyo muri 15 17 20 yaba naye bama ekipe niba mwebwe imyaka ishize ari 3 muri aho ngaho kuko mudakurikirana ngo murebe se kuko yama ekipe yaba yarashatse ba yama academy yaba yarashatse ngo iryo si byaba ikosa rya Ferwafa kurusha uko ryaba ikosa ry'ama ekipe iyo ku ruhande rumwe nabo baba bafitemo amakosa kuko bakumva gushyiraho nibo bashyiraho politike bagashyiraho politike ariko noneho bamara gushyiraho politike bakareba niba iyo politiki yashyizwe mu bikorwa ku rundi ruhande urumva ko haba habayemo intege nkeya iyo baba bashyizeho politiki baba bati turifuza yuko ama ekipe yose agira amajinyoro n'urugero nanze noneho nibakurikirane barebe ngo se buri kipe ifite jinyoro ese izo jinyoro zuzuje ibisabwa na habo rero nanone gushyira iyo politiki mu bikorwa kugira ngo nayo marushanwa abeho ikindi njyewe nagiye nenga na nemeranya n'abantu ni ukuntu usanga for example ikipe y'igihugu izitabira sekafa under 17 ni urugero ariko haba hasigaye nk'amezi abiri atatu akaba aribwo ya kipe yatangiye gutegurwa kubera ko amarushanwa araje iyo ni indwara nabonye hafi muri federasiyo zose usanga igihe cyegereje nibwo batangira gutegura ni nayo mpamvu usanga resulta zitaba nziza kubera ko babona ntibigize bategurwa kuva na mbere hose niyo mpamvu resulta zidashobora kuboneka kubera yuko usanga tuvuge sekafa igiye kubera wenda muri Kenya akaba aribwo batangira gushakisha ba bana hirya no hino ariko nk'uko nabivugaga iyo haza kuba hari iyo shampiyona y'amajinyoro shampiyona y'izo santre y'izo akademi yajya byorohera n'abatoza gukora selection kubera ariko abo bana desha basanzwe bari muri competition basanzwe bari mu marushanwa ubwabo barahatana icyo rero ni handicap ikomeye kubura kw'amarushanwa
utakurikira na politike uburyo igenda neza ariko ntekereza ko Ferwafa muri iminsi bamaze iminsi bagerageza gukora icyo gikorwa barabona ko abanyarwanda nicyo banyotewe bamwagerageza gushaka uburyo bashyira iyo politike mu bikorwa ibyo nibabikora hanyuma ama ekipe nabo akaboroheza akabyumva sumva n'akamaro kabyo zabona football igenda hari impinduka ngira ngo tugana ku musozo noneho reka turebere hamwe ibisubizo ama ekipe umupira w'amaguru hano mu Rwanda iryo rushanwa ryano mu Rwanda tukabona ama ekipe y'abakiri batoya arimo arakina hano mu Rwanda umurongo uhamye ni uwuhe umurongo uhamye ni ugushyiraho politike y'iterambere igamije kubaka football uhere mu bakiri batoya yego football twagiye tubona ko itera imbere uhereye ku bana biga muri za primaire abana bakiri batoya mu mirenge buri wose bagakina kandi bakagira abatoza babakurikirana ni ukuvuga ngo football isubire hasi itangirire hariya hasi ifite structure yayo urwego rw'imiyoborere rukurikirana buri kategori daje abatoza beza bahabwa amahugurwa meza hanyuma noneho habeho gutegura abantu bihanganye habeho kugira proje y'igihe kirekire proje y'igihe kirekire icyo nshaka kuvuga ni iyi usanga ubungubu ikipe y'igihugu itegura ugasanga miliyoni zisaga wenda 200 n'urugero ntanze gatoya zikoreshejwe mu gutegura imikino tuvuge nk'ibiri itatu amafaranga aragiye ariko areba rezita zirimo ni nil ariko habayeho gutegura urumva tugatereka dutegure proje y'igihe kirekire duhere hasi mu bana batoya kugeza aho tuzavuga tuti twihaye wenda imyaka 15 cyangwa se 10 cyangwa se amavubi mu myaka 10 agomba kuba byibuze ageze muri 4 inshuro ebyiri kuruga ngo si muri iyo myaka wenda ishobora kuba yagarutse wenda muri 1-8 ibyo byose ni ibintu bitegurwa kandi bigashoboka ndavuga urugero rutoya kugira ngo uribuka ni urugero rutoya nshaka kuguha uribuka uburyo ikipe y'igihugu y'u Rwanda yagiye muri World Cup Mexico muri 2011 iriya kipe yari yateguwe neza iteguwa neza na Kanamugire Aloy hanyuma haza kuza Tardy barafatanya kipe iragenda yitwara neza guhera muri mu gikombe cya Afurika cyabaye Denis Disyangura byibuka no mu Rwanda ikipe igera kuri finali itsindwa na Burkina Faso cyangwa biba ibitego bibiri kuri kimwe ku mahoro ikipe irakomeza igira imyitozo myinshi ishakirwa imyitozo myinshi ijya i Burayi bakora amamake menshi wabonye banganyije na Canada batsinda izindi make ebyiri bavamo ariko urebye uburyo bari bateguwe noneho iyo kipe ko yari under 17 ngira ngo ni mu byibuka imaze kuza haba yo kwibaza ngo ese irajya mu cyiciro cya kabiri irakivamo nikikwereka ko nta mushinga wari uhari wo kuvuga continuity baguhozaho ahandi rero njye nakubwiraga ngo ni ugutegura niba bashaka ko football itera imbere ategura ibintu by'igihe kirekire hakagombye kuba iriya kipe yaravuyeyo ariko hari under 15 yari hari hiti yaba under 17 iyo under 17 igahita iba under 23 ibyo rero iyo nkubwira ngo igikenewe twabonye yuko bishoboka ngira ngo urabizi ko n'abakinnyi benshi bo muri under 17 yakijyagiye nibo barimo bidise nka makipe atandukanye nibo bagize ikipe y'igihugu abenshi muri bo bikwereka rero yuko habayeho gutegura neza birashoboka njye nta nubwo nemeranya n'abantu bavuga ko mu Rwanda nta mpano zihari impano zihari ahubwo igihari ni ukuvuga ngo encadrement uburyo bategurwa abakinnyi barahari ahubwo tusubire hasi turebe ese muri mu mashuri bo competition mu mashuri mezite guhera muri primaire yego hari ibihugu duturanye hano ngira ngo uribuka Uganda n'urugero ntanga gatoya u Rwanda rutsinda Uganda 2003 rugakuramo abaganda na mboregima batsinda igitego abaganda basubiye on the drawing board baravuga bati ko dusanzwe dufite talent zikomeye kubera iki tudashobora
kujya muri Kane bizita bamaze kujya muri Kane ngirango negirire batereshatu urwanda rwicaye anga kubera iki basubiye hasi barategura abatoza babo basubira hasi basasinze bareba nibiki bitagenda neza abatekinisiye bahabwa umwanya n'icyo nacyo ni ikintu kinacyo ni abatekinisiye bahabwa umwanya hano barahari abanegenzi barahari baze baganire football baganire bavuga ati ibitagenda ni ibingibi twakora gutya na gutya kugira ngo dutere imbere nabo baze bagire uruhare mu gutegura ya football bahereye hariya ariko siko aho presha ngo umutoza kimushyireho presha ngo mashami nutajya muri nutajya muri for example kimwe cya munani muri cyane turakwirukana urumva uwo mashami urimo ushyiraho iyo presha wamuhaye uwo mashami bazi afite guhera hasi muri ba bana iriye nayo reka nk'urundi rugero rutoya kuva 2004 u Rwanda rumaze kugira abatoza bagera kuri 16 16 coaches you can succeed ntushobora kubona resulta mu gihe akavuyo nk'ako ngako kakitari fati umutoza umuhe ekipe umuhe umwanya ategura ibye nawe umuhe ibikenewe uzi neza ko babakinnyi bazamutse guhera muri bya biciro nk'uko nagiye mbivuga ubaha umwanya noneho nawe ububaze resulta mu gihe uzi neza ko ibikenewe wabitanze ariko uyu munsi araje ni micho par exemple araje uramwirukanye uti ntagutsinze sibyo aragiye Uganda ejo bundi abajya muri Kane ni uruhare rwe rukomeye cyane yego ni uruhare rwe rukomeye cyane nicyo ariko mbere y'uko Micho aza reba n'abagiye bamubanjirije urebe ukuntu bagiye bubaka ikipe ugasanga ya kipe y'igihugu hari abakinnyi bamaranye imyaka ibiri itatu bari hamwe bafite icyo barimo bubaka urumva kirimo kiganisha kuri resulta ziri positive mu gihe kiri imbere uyu munsi amavuba waratinzwe mutya wa mutoza nta kindi uramwirukanye uzanye wundi abakinnyi barahora muri urwo ngurwo bahora biga kubera ko barahura n'abantu n'abatoza batandukanye ntabwo rero n'umwana ashobora guhura n'abarimu bagera kuri bangahe mu gihe gito gusa ngo azafate kandi bose bamwishyure ibibaho yego baha umwanya bategure ariko wowe ubaha uwo mwanya wo gutegura nawe making a sure yuko ibikenewe byose biri ku murongo hanyuma nawe ubabaze umusaruro ariko umuntu ntarikare nyuze uyu munsi ngo yumve ngo guki kipe y'igihugu itagiye mu mwuga no ntabwo bikwiye kugenda yego Romario ndagushimiye cyane urakoze urakoze cyane